Twahanaga urukundo rwinshi, maze disi tukaganira. Nyamara kuri ubu ibihe byarahindutse. Mukiriya wacu, umurongo muhamagaye ntabwo ubashije kubitaba. Mwongere mugerageze mu kanya. Dear customer, the line you try. Babarira, ugira icyizere. Ngagira iki? Garura umutima wawe ku wanjye. Mama disi. Reka kumfatanya n'iyi minsi, icyorezo cya korona. Yose urimo kubwira ndabishe. Babarira, ugira icyizere. Oh. Garura umutima wawe ku wanjye. Cyangwa se umukobwa uri Reka kubwira. kumfatanya n'iyi minsi, Ega disi. icyorezo Ega cya disi. korona. Aha. Ibuka mbere ya korona. Akari imbere ya korona nyine. Twajyaga duhura tugahuza. Kera habaye umwami. Twahanaga urukundo rwinshi. Yego mama, yego disi. Maze disi tukaganira. Yego shenge. Nyamara. Nyamara. Kuri ubu. Ngo iki? Ibihe byarahindutse. Kuki bimenya ariko? Gerageza kuguhamagara. Yo. Telefone ntuyifate. Ubwo atanagukupa cyangwa kwiyamura hiriwe ahubwo. Gukoresha ubu telefone. Nibwo buryo bwonyine busigaye. Gusura nabyo ntibyemewe. Covid se? Yawe. Nakabaye naje kugusura. Ukamubaza iki se? Nkakubaza Aha. kumerewe. Mwanashoboye da. Ndibuka mbere ya korona. Ari imbere nyine. Twajyaga duhura tugahuza. Mwarahuraga yega. Twahanaga urukundo rwinshi. Yarakuryoshyaga. Maze disi tukaganira. Ubwo se wabonaga bikuye ku mutima. Nyamara. Nyamara. Kuri ubu. Ngo ngwiki? Ibihe byarahindutse. Garuka byahindutse kera. Gerageza Aha. kuguhamagara. Yego shenge. Telefone ntuyifate. Ugatanagutuka shaho. Shabandi we. Kari bwo buryo busigaye. Ubuhe se kandi? Kugira ngo dituvugane. Bwo kumuhamagara yego disi. Yesu njyewe mbigire. Tanga amatangazo wenda yakumva nyine. Disi. Ugira ute? Kari bwo buryo busigaye. Mama we, no muhungu ariko. Kugira ngo dituvugane. Fata mikoro wenda bakumva. Ese ubu njyewe mbigire ne. Jya kwa Makuza. Yo. Buke. Mwana we, shari uteye imbabazi ndahashaka. Nyamara. Nyamara. Kuri ubu. Ngo ngwiki? Ibihe byarahindutse. Byahindutse kera sha ntabwo bimenya ahubwo. Gerageza Ngo. kuguhamagara. Ayiwe. Telefone ntuyifate. Ah. Ah. Tegereza nyine nyuma ya korona wenda nibwo azakumva naho.